twagiye gusenga i Musanze badutumiye, umuntu yari yamuha amafaranga umbisenga narambwa ati uze wahashye udafite akajagari, usengera umuntu wanjye udafite akajagari ko kuvuga ngo urataha ujye gushaka ibiryo. Ndagenda ngezeho masanga abahanuzi benshi abo yatumiye baje kandi bose ngo yari abaha amafaranga basenge badafite ibibazo. Yari afite nyina urwaye bya hatari ngo dusenge nyina kire, turasenga yanga gukira, indimi zirabura, kwerekwa birabura. Hari umuhungu twajyaga dusengana ntambwira ko hari ukuntu twajyaga twikoza amasengesho ngo bumvura avuga indimi za buri mwanya ziri ati zabuze. Umuntu yanga gukira ku munsi wa mbere, ku munsi wa kabiri twinywera ji tunarya boyiro nabwo yanga gukira. Umuhungu aratubwira ati mama aho kugira ngo apfe bandangiye umupfumu ku hariya za Gicumbi, ngiye kumuzana ariko mama sinatuma apfa. Aragendera muzana umupfumu barahadusanze. Umupfumu aratubwira ati ahita abwira umuhungu ati rero ati ntago nabasengera, ati ntago navura mama wawe we yakoreshaga ngo nyoko, ntago navura nyoko, aba banyamasengesho batahe nimba byanze. Ninjye wari yoboye abo bantu. Umuntu mana batutahe ntago twataha, ntamuvure turaha. Umupfumu ati ntago navura umuntu muraha musohoke byabananiye. Umupfumu dukora ibintu bikomeye. Twari turi mu cyumba kirimo amakaro, kirimo umukeka, hasi hariho na tapi. Ahita ameza mu rwiri nineje nani urukoko nineje, aho duhagaze biramera bitugera bena. Ahita atubwira ati ngaho uwo Yesu wanyu iyo mana yanyu nimeze urwiri hariya. Umuhungu umwe mu bo twari turi kumwe namwe ati Samu we nti ati nyamara nubwo ibi nari bipagane atariko birihuta, ati birihuta ati ibintu nubwo ari bipagane birihuta. Mwanyumvishe nkababwira ongera umuhobere umubwire ngo ntatsindwa. Abantu babonye Yesu adatsindwa mutere haleluya. Ntago ngirijwe mba ndirimbye najya atsindwa na ariko sha mubaheye ubu koko abantu babatuke muri aho mwavuze namwe mukabati ntago tuzatsindwa. Turaho dukanuye amaso twabuze icyo dukora, twabuze aho twerekera. Haza umumama w'umukecuru yari asanzwe aturanye nabo, azavuga mu ndimi nko mu myaka nka 69-70, aza yirukanka avuga mu ndimi, ahita aterura wa mupfumu nk'uko neruye telefone. Reka mbabwire ukuntu Yesu adatsindwa. Ndashaka kubabwira ko Yesu wanjye adatsindwa. Ndashaka kubabwira ko Yesu wanjye atangira kumuzunguza nk'uko ndi kuzunguza iyi telefone. Nibwo bwa mbere nabonye ko umunyabyaha nta mbaraga agira, akajya azunguza atya. Ahita amubwira ngirambwiye ngo nta mwanya ifite wo kumeza inziri ngo yarazimejeje hose. Haleluya. Mwijuru ntibakompeta, intsinzi barayizeye, kuri wowe barayizeye, ku bana bawe barayizeye, ku rugo rwawe barayizeye, mu kazi kawe barayizeye. Haguruka uvuga ngo nakiriye intsinzi ya Yesu, nakiriye intsinzi ya Yesu. Tera intambwe uvuga ngo ndayakiriye. Zamura haleluya, zamura haleluya. Yesu ashimwe. Haleluya. Muzamura ibiganza mbasuhuze. Haleluya. Tusome ijambo ry'Imana mu bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 19. Yohana 19. Hanyuma turasoma umurongo umwe wonyine cyangwa twasoma imirongo wenda nk'ine. Dusome duhereye ku murongo wa mbere noneho tugere hepfo gatoya. Ndasoma umurongo wa mbere ngeze hepfo naruke nze gusoma n'umurongo wa 17 n'uwa 22. Nuko Pilato namwe niko wavuze nuko Pilato aheraho
aherako ajyana Yesu amukubita imikoba. Abasirikare baboha ikamba ry'amahwa barimwambika mu mutwe, baramwambika n'umwenda umuhengeri. Hanyuma dusome n'umurongo wa 17. Haravuze ngo asohoka yikorereye umusaraba agera ahantu hitwa Inyabihanga, mu Ruheburayo hitwa Igorogota. Bamubamba naho n'abandi babiri hirya no hino, Yesu ari hagati. Pilato yandika urwandiko arushyira ku musaraba rwanditsweho ngo Yesu w'i Nazareti, umwami w'Abayuda. 22 aravuga ngo Pilato arabasubiza ati, icyo nanditse nacyanditse, amen. Nari busome na Matayo 28 umurongo wa 2, ariko bahavuze wa mumama wavuye aha yahavuze. Nimwakire neza amagambo y'Imana. Ndashaka gukoresha iminota mike, ako munyemerere mbasaba utuntu tubiri. Ndi umunyantege nke kurusha abandi, munshyigikire ndebe ko nava aha namwe mukahava neza. Ndashaka kubaganiriza ku ijambo rivuga ngo Yesu ntajya atsindwa, ubwo atatsinzwe natwe ntituzatsindwa. Ndasubiramo rimwe, Yesu ntajya ubwo atatsinzwe. Uwo muntu mwegeranye muhobera bimubwire gutyo uko mbivuze abari kubimubwira. Bafitiye inkuru zitari, unzamuyeho gato nkayishyira kure, hari icyo byabitwaye, unzamuyeho gato ayifatira kure byaba ari byiza. Bafitiye inkuru zitari nyinshi cyane, izindi wenda tuzanazivuga nituri butahe ngo manda ivuge, tuzagaruka impande za bitaravuga. Mufite umugisha ko muri kumwe n'umugabo utaratsinzwe. Reka mbabwire ikintu cyantangaje, nta muntu inaho udatsindwa, ntawe, nta n'umuntu utamwara. Nimba utaranamwara uhumure, urenda kumwara. Nta muntu ujya asoza atamwaye. Nta muntu ubaho mu isi ushobora gutsinda ngo atsinde ku wa mbere, atsinda ari inkumi, atsinda ari umusore, atsinda ari umugabo, ngo no mu busaza atsindwe. Uzi ikimenyimenye, isahani waryaga si ukiyirya kubera imyaka. Ahantu wasimbukaga ntukihasimbuka kubera imyaka. Hari imyaka izagera aba bantu bakajya bakora injyana ugasigara ubireba nk'ibibambwe kubera imyaka. Ariko mu ndebere mwitangira rye, ndavuga Yesu reka ko munyihoreye. Haleluya, muvuze nk'abatabishaka. Haleluya. Uko yatsinze mwitangira n'ubu nikagitsinda. Haleluya. Uko yatsinze yemerera inama ko agiye guhaguruka. Mutumye mvuga ibintu byinshi. Iyo tuvuze ko Yesu yatsinze, yahereye mu ijuru agira gute? Atsinda. Inama ngo yarabaye habura n'umwe. Mu bizima arabura, mu bakuru arabura, mu bamarayika arabura. Nasomye amagambo arandyohera, ariko nibuka ko nibukoresha iminota 9 yahina. Ngo hari umuzingo uri aho ngaho wanditseho imibabaro, nimurebe hano. Ngo Imana ntago yari yawugize ibanga, ngo yari yawubazaniye ubateka imbere. Irababwira ngo uri bucungure, ngiyi imibabaro azababazwa. Ngo ibizima biraza bikubita amaso icyo gitabo birasoma, ngo bisanga ibintu biriho ni danje. Ngo bigaruka imbere y'Imana, birebwa ati twebwe ibyo gucungura turabiretse, turaguma aha tujye tuvuga ngo urera, urera. Ngo bose hari habuze n'umwe, ariko ngo hari umwana wari wicaranye na se. Asifiwe. Muvuze gake. Haleluya. Ndashaka kubibwira abari hano mu rusengero, ndashaka kubibwira abadukurikiye online, ndashaka kubibwira abazadukurikirana nyuma yuko tuvuye aha mu materaniro. Yesu yatsinze guhera kera, atsinda akiri mu ijuru, atsinda ari mu nda ya Mariya, atsinda avuka, atsinda ari umwana, atsinda atangiye ivugabutumwa. Na n'ubu Yesu wanjye aracyatsinda, na n'ubu Yesu wanjye aracyatsinda.
ongera utsinde rata Yesu. Zamura haleluya. ngo yegera igitabo, ngo nta nubwo yakibumbuye gusa, ngo yamenaguye ibimenyetso byari bigifatanishije, ngo arahindukira abwira inama ngo ngiye kumucungura, ngo ahita anababwira ngo icyo bizansaba cyose nzagikora, ariko mbone itorero, ariko mbone ngo Yesu yabonaga tuzaba tumeze gutya, ngo arababwira ngo nibinsaba kurara ngenda nzarara ngenda, nibinsaba kurara mvuga nzarara mvuga, nibinsaba kujya mu rukiko nzajyayo, ngo uwo kwa Kayafa ni mumurebe kwa Pilato. Arababwira ngo ndashaka kumucungura, ndashaka kugaragaza intsinzi ko batazarimbuka, ndashaka kugaragaza intsinzi ko bazabona ubwami, ndashaka kugaragaza intsinzi ko nyabingi zitazabaherana, ndashaka kugaragaza intsinzi ko amahembe atazatsinda, ndashaka kugaragaza intsinzi ko abarozi batazafata intebe, ndashaka kugaragaza intsinzi ko ibendera rizazamuka. Haleluya. Reka mbabwire rero, nubona umurozi agucenze ujye umwihorera, nubona ideni iri gucenze ujye uryihorera, nubona abanyamagambo bagucenze ujye ubihorera. Hari umugabo uri mu izamu. Haleluya. Wowe bagucenga kuko uri Marigarita, wowe bagucenga kuko nta na viza ugira. Utumye ndirimba yaratsinze, Yesu yaratsinze. Reka mbabwire nimurekeraho, we ari mu izamu arimo aravuga ati Jose ntazatsindwa, Gloriosa avuka i Nyabinoni ariko nzacunganwa n'izamu, barimo Mbazi afite n'izina ribi ariko nzamutsindira, Rukara ubwo niryo bamuhimba ntago azatsindwa nubwo ari Rukara. Mwebwe mufite ubwoba ariko hari umugabo utagira ubwoba uri mu izamu, hari umugabo udafite ubwoba uri wambabarira ukamuhobera ukamubwira ngo Yesu wanjye ari mu izamu. Yesu wanjye ari hehe? Haleluya. Wawuze abantu bagiye bajya intego gutya, nzana pa zana agatoki banguka mwana, ngo azapfa, ngo birabaye, ngo azagumirwa, ngo bazaba ingegera bariya bana, ngo ntawe uziga, ngo narugeramo ntazarumaramo kabiri, ngo naramukabaye n'umukozi w'Imana ngo azajya mu kabari. Ubu birirwa bajya intego, abazirika ibyatsi, abazirika imyenda. Njya numva ngo hari n'abatuma abakozi bacu imyenda yacu y'imbere, abatwara iy'imbere, abatwara amasutiye, abatwara amazi twoze, abatwara itaka twakandagiyeho, none se bafoto twayabimira heze, n'ubu hano mwamfotoye. Byose nibatware, batwara iyo myenda y'imbere, batwara ayo mafoto, bayora itaka. Ari mu izamu, ari mu izamu, ari mu izamu, ari. Haguruka utere haleluya. Yeah! Teriwa zalabida kosalango maibini helosa niko shelebida kosa wini helai benakosa eno de holi bini dalango shapita kosa eno mento dalango. Yesu akubereye mu izamu mama, Yesu akubereye mu izamu papa, Yesu akubereye mu izamu pastori, Yesu abereye abana bacu mu izamu. Yesu ambereye mu izamu. Abami b'inaha baratsindwa, amafaranga y'inaha aratsindwa, kuremera kw'inaha kuratsindwa, icyuri cy'inaha kiratsindwa, amashyi baduha inaha aratsindwa, ingoma z'inaha bazivanaho abantu bakazishyiraho abandi. Buzi intebe wayimereje ubwo nkafashwa neza, urabona ngo arava inyuma wicaye wifashe uko, igendere sha nicareho.
umwami wanjye, muvuga ngo umwami wanjye, ariko ubwo mwavuze ngo umwami wanjye yiyicariye atyo, ngwino nkwicaze hano pa, ngwino aba ari wowe umwami nkwereke, ngwino icara hano nkwereke, icara hano basi, icara hano nyine uba umwami ariko ntabwo uri we, umwami wanjye. Bafite iyi nkuru yantangaje, intebe ye uretse no gushaka kuyinyeganyeza ngo nta n'umuntu ujya wegera ahantu iri. Muranyumvise? Inkuru ngiye kubaha ntibababaze, iz'abami b'inaha barazinyeganyeza ngo bakabatera na kudeta, iz'abaminisitiri ziranyeganyega, aya mafaranga mureba dusaba nayo baranyega. Iyi mibiri murata, gusa neza, gutera neza, kubyibuha, kureba nk'inyana cyangwa ingurube, kureba nk'inkwavu cyangwa inkware, inaha barabinyega. Kwambara ibihenze cyangwa ibiciriritse, kuvuga cyane no kumenyekana, barabinyega. Pasiteri mubona, bushumba, uburirimbyi, barabunyega. Intebe y'umwami wanjye, intebe y'umwami wanjye, intebe y'umwami wanjye. Babarira umuhobere, umubwira ngo ntawayinyeganyeza, ntawayinye. Mwaretse nkasoma tuno tuntu, mureka nsome tuno tuntu tubiri nsoza. Baramukubise ntiyatsindwa, muvuge ngo ntiyatsindwa. Bamujyana mu rukiko ntiyagira gute, ntiyatsindwa. Hari umugabo nasomye ngo yitwa Pilato, ngo yamujyanye mu rukiko aramuburanisha, ngo aragaruka ngaza ababwira ati rero maze gukora statement, nsanze uyu mugabo nta cyaha agize gute afite. Aranga ariko ndamubaha kuko mumushaka, ariko nta cyaha yari afite. Yagiye mu rukiko ntiyatsindwa. Umva kandi kandyoheye, bamwambitse ikamba ry'amahwa, nabwo ntiyagira gute. Uraro mureba abarokore turi bagatse, abarokore turi bagatse. Iyo umutemeye aha yari umwe, bashoboka ari senkane. Kandi nabibwiye abantu bushije, abanyamasengesho, abantu ba Yesu ni nk'urwiri, ntiwabatongora ngo bamaremo. Ntago iyo wibeshe ukadukomaho gato rushibuka nk'uwaruhingiye, kuko twe turi abantu Imana yaremye. Ko mutanyumvise? Haleluya. Munebere ngo hari ikintu cya nyuma bumvaga kigiye gutuma atsindwa, ngo ni ukumubamba. Ngo bafata umwami wanjye baramubamba, ngo baravuga ngo umva, twaramukubise ntiyatsindwa, tumujyana mu rukiko ntiyatsindwa, tumwambika ikamba ntiyatsindwa, nadatsindirwa ku musaraba turaba tutareba. Ubu hari abantu bavuga ngo yaraducitse mu bukobwa adatsinzwe, ngo ageze mu rugo ntiyatsindwa, ariko turatwana ngo tuzamunanira atsindwe. Agihari hacicaye. Haleluya. Mabwira akantu ntimuzakavuge, umwami wanjye ntajya ajya mu matora. Sinzi niba rimwe nabibwiye ko twigeze kujya gusenga ahantu, hari n'ibi bintu muvuga byo gukompeta mu ijuru ntabibayo, maze ntimukanabara imyaka, mu ijuru nta kabindi kabayo. Ngo wakuze, ngo washaje, ni ibyinaha. Mu ijuru baba bakivuga bati tuzakugirira neza. Niyo mpamvu ubona mu ijuru batajya bavuga ngo ko akuze tutamushyingiye, baba bazi ko bazaguhera umugabo uzabyara, nta kibazo baba bafite. Ngo yibereye ku musaraba ngo aratsinzwe, kumva aho babonera akatsinzwe. Haleluya. Niharindiriye igikombe, niyashaka kubonera igikombe, aho hantu tubona ugiye gutsindirwa, aho hantu abantu bose babona bikurangiriye, niho Imana igiye, niho Imana igiye kwerekana ko itsinze. Ngo arapfama. Hari igisirikare muzasoma ngo cyitwa Longimus, ndashoje, ngo cyaraje kimukubita icumu mu rubavu, ngo aravuga ati tugomba gutsindwa, abantu bose bakabona ko nta bwami bwawe. Ngo ahita havamo amaraso, ngo avanze n'amazi, ngo aga mu jisho rye, ngo ryari maze igihe ritareba, ngo rihita rikanura. Ngo ahita yindukira abwira abantu ati nubwo tumwishe
ariko uyu mugabo ntago asanzwe, yari umwami. Ubwo atangiye gutsinda, ko mutanyumva, haleluya, ngo bakibibona ngo bahita bavuga bati tugomba kugabagabana imyenda ye, nkayishyira hano ku mufuka, undi akayigira ikiremo, najya agenda nkagenda nambaye imyenda y'umwami. Ngo bakira aho ngaho, ngo amaraso akimeneka ku butaka, ngo ubutaka kuyakira biranga. Ngo baravuga ngo ntago umwami upfuye ntawuri. Urumva mu gihe cyariya iyo umuntu wakomeye wapfaga bararasaga, kandi ngo mu ijuru babona nta wundi muntu uri burase, birasaba ko mu ijuru ubwabo aribo bari buze kugira gute kurasa. Mbabwire, Imana irabizi ko nta muntu wakuvuga neza, Imana irabizi ko nta muntu wakurasira wapfuye. Mu ijuru bagiye kohereza ibibombe, mu ijuru bagiye kohereza ibintu by'ibibombe. Muvuga cyane haleluya. Ngo ubwira kabiri buba buraje, bati ibi ntibisanzwe. Hanyuma akantu ushaka kwivugira rero, ngo bamuhambye bavuga bati rero ubwo tumuhambye tukaba dushyizeho ubushishi, bashyizeho igitare ngo gifite toni 2,500, ibihumbi 2,500. Uyu mugabo turamuhamije, nazuka turamwishe, aratsinzwe, izuba riva birarangiye. Ubu rero mbafitiye inkuru, reka nyibahe. Igihe cyose umuntu usenga uzamubona, nashaka azaba ninagurika, ujye uceceka. Nukuri ko Imana ujye uceceka. Simwe nabwiye ukuntu twagiye gusenga i Musanze badutumiye, umuntu yari yamuha amafaranga umisenga, narambwa ati uze wahashye udafite akajagari, usengera umuntu wanjye udafite akajagari ko kuvuga ngo urataha ujye gushaka ibiryo. Ndagenda ngezeho masanga abahanuzi benshi, abo yatumiye baje kandi bose ngo yari abaha amafaranga basenge badafite ibibazo. Yari afite nyina urwaye bya hatari, ngo dusenge nyina kire, turasenga yanga gukira. Indimi zirabura, kwerekwa birabura. Hari umuhungu twajyaga dusengana, ntambwira ko hari ukuntu twajyaga twikoza amasengesho nkabumva uravuga indimi za buri mwanya ziri, ati zabuze. Umuntu yanga gukira ku munsi wa mbere, ku munsi wa kabiri twinywera ji tunarya boyiro, nabwo yanga gukira. Umuhungu aratubwira ati mama, aho kugira ngo apfe bandangiye umupfumu ku hariya za Gicumbi, ngiye kumuzana, ariko mama sinatuma apfa. Aragenda aramuzana, umupfumu barahadusanze. Umupfumu aratubwira ati ahita abwira umuhungu ati rero ati ntago nabasengera, ati ntago navura mama wawe we yakoreshaga ngo nyoko, ntago navura nyoko, aba banyamasengesho batahe nimba byanze. Ninjye wari yoboye abo bantu. Umuntu mana bati dutahe, ntago twataha, ntamuvure turaha. Umupfumu ati ntago navura umuntu muri aha musoke, byabananiye. Umupfumu dukora ibintu bikomeye. Twari turi mu cyumba kirimo amakaro, kirimo umukeka, hasi hariho na tapi. Ahita ameza mu rwiri n'ineje, nani urukoko n'ineje. Aho duhagaze biramera bitugera bena. Ahita atubwira ati ngaho uwo Yesu wanyu, iyo Mana yanyu nimeze urwiri hariya. Umuhungu umwe mu twari turi kumwe namwe ati Samu we nti, ati nyamara nubwo ibi nari bipagane, ariko birihuta, ati birihuta. Ati ibintu nubwo ari bipagane birihuta. Mwanyumvishe nkababwira, ongera umuhobere umubwire ngo ntatsindwa. Abantu babonye Yesu adatsindwa mutere haleluya. Ntago ngirijwe mba ndirimbye najya atsindwa na ariko sha mubaheye ubu koko abantu babatuke muri aho mwavuze namwe mukabati ntago tuzatsindwa. Turaho dukanuye amaso, twabuze icyo dukora, twabuze aho twerekera. Haza umumama w'umukecuru yari asanzwe aturanye nabo, azavuga mu ndimi nko mu myaka nka 69 70. Aza yirukanka avuga mu ndimi, ahita aterura wa mupfumu nk'uko nuriye telefone. Reka mbabwire ukuntu Yesu adatsindwa. Ndashaka kubabwira ko Yesu wanjye adatsindwa. Ndashaka kubabwira ko Yesu wanjye atangira kumuzunguza nk'uko ndi kuzunguza iyi telefone. Nibwo bwa mbere nabonye ko umunyabyaha nta mbaraga agira. Akajya azunguza atyo. Ahita amubwira ngirambwiye ngo nta mwanya ifite wo kumeza inziri, ngo yarazimejeje hose. Haleluya. Mwijuru ntibakompeta, intsinzi barayizeye, kuri wowe barayizeye,
ku bana bawe barayizeye, ku rugo rwawe barayizeye, mu kazi kawe barayizeye. Haguruka uvuga ngo nakiriye intsinzi ya Yesu, nakiriye intsinzi ya Yesu. Tera intambwe uvuga ngo ndayakiriye. Zamura haleluya, zamura haleluya. Mwiyicarire ndashoje. Reka nsoze. Byarangiye nyine umupfumu birangiye n'ibyatsi biragenda uko byaje. Mwumve mabwira ko nshaka kwivugira. Naje kuvuga ko atajya atsindwa. Twebwe twagiye tuba abantu bavuga ngo turapfuye, ngo turi ingegera. Uzi ko genda njya kubwiriza ahantu, nagereho bakajya banco bavuga ngo umushyitsi ari he, kandi nahageze. Ngo ariko umushyitsi batubwiye ari he. Ariko mana yanjye, umushyitsi ari he? Hariho nabwiye nti ninjye ngo mu izina rya Yesu, umushyitsi ari he? Reka nahe pastor ngo nuture mikoro yawe nitahire. Ngewe ubu ndimo ndagenda mbyimbye, Yesu ntajya atsindwa. Ibi murimo murasakuza ngo esanse yuriye, ngo esanse yuriye, ngo ibirayi byuriye, ngo ibiki. Kuva kera kose Yesu nigeze atubwira ko tuzanywa esanse. Ntago Yesu yigeze atubwira ko tuzarya ibiciro. Yavuze ibirayi, avuga inyama. Iby'ibiciro biramureba. Haleluya. Kandi ahantu Yesu wanjye atsindira, ntiyigeze abwira itorero ngo nzajya mbamanura ngo mbajyana hasi. Wapi? Yari abizi ko ibintu bizurira. Ahita abwira itorero ngo nzajya mbavana mu bwiza mbashyira mu bundi. Yari abizi ko ibintu bizazamuka. Je ntago ndi busenge ngo imanukira amazi. Ubuse ko zaparitswe hari nimwe itasohotse. Kasanse yuriye ntago mbonye yarazuzuye. Murara muriye cyangwa muraburara? Mwijuru nta kibazo cy'ibiciro bafite. Ndaguhanuriye rero, kubera ko badatsindwa, bakuzamure bakugezaho minerivare zigeze, bakuzamure bakugezaho esanse igeze, bakuzamure haleluya. Ngo bari bazi ko ubwo bamuhambye birangiye. Naho nsoreje dore nanazinze muhumure, ninjye utaha kuri tanamuhano. Ngo bari bazi ko ubwo bamuhambye ngo bashyiraho abarinzi, abarinzi bakajya basirimba bati yatsinzwe, ibyo yigiraga ubusarihe. Ngo bahagaze barya, umugabo ngo arabihera ntiyakoma. Agira ukuntu agira ikinyabupfura cyinshi ku buryo abihorera ntakome. Ngo arabihorera ntiyakoma, ntiyagira uwasagarira, ntiyagira uwabwira, arabihorera. Ni imfura buriya. Kumbi ngo bazi ko ari aho atuje, ariko kumbi ngo akazi akageze. Hari ikintu ngo yakoze kugira ngo agaragaze insinzi. Mutumye ninda kandi ntari butindi. Ngo yaragiye afata abera ahantu bari bafungiranye, ngo bari bafungiranye n'inkozi z'ibibi. Ngo Satani akajya bacunaguza ngo uze ko mwakiranse yo Mariya iki, ngarabanga akagasuzuguro nako ndashaka kugaca. Ngo aragenda yambura y'imfunguzo, akingura ibituro by'abera. Arababwira ngo mwe muzamutse nanjye mukanya ndabanje. Haleluya. Umva ijambo ryaryoheye. Ngo ibituro byabo birakinguka, ngo batangira kujya bagenda mu murwa. Bibiliya iravuga ngo barababonye ku buryo babona bati uriya ni nuza baririmbaga muri korari, uriya nuwo mu kuboko kw'iburyo, uriya nuwo muri nuza, uriya nawe nuwo muri nuza. Ngo batemberana nawe, ariko ngo marayika w'Imana yibereye mu ijuru. Ngo aravuga ngo hari ikintu dushobora gukora. Uriya muntu umaze igihe aririmba, ahambana atinga, avuga mu ndimi, ahanura, tukamuvanaho kiriya kintu, abantu bakabona insinzi ku mugaragaro. Memuretse gato mbabwire, ndashaka ko uyu mugoroba insinzi yawe iva mu magambo ikaboneka ku mugaragaro. Ndasubiramo, insinzi yawe ntiba amagambo, insinzi yawe ntuvuge ko wamenye Yesu gusa, insinzi yawe niba iyo mu myambaro, insinzi yawe niba yuko witwararika, ahubwo nkeneye ko insinzi yawe, mbuze ikintu nterura hano, ndashaka ko insinzi yawe imera nk'umunara. Ubusa muranyumvishe, ikazamuka ku buryo abantu nibakubona babona ko ufite iki, insinzi. Wambabarira ugahobera uwo muntu ukamubwira ngo akira insinzi igaragara. Subiramo, akira insinzi.
korari mwatayamye umugoroba mwakira intsinzi igaragara. Haleluya. Ngewe ndatashye mbuze icyo mvuga ngo marayika yaraje, ubu nakuryamisha hasi gewe. Ngwino hano niwe tuwamenyanye, ngwino ntabwo uryama ari kuricara, sa nk'uwicara ariko si uguricara he, icara kuri aka kabafuri zanyo nebesha. Ako siko kunda mutihuta mwebwe, ntabwo mubona ko amasaha yagiye. Iki ni igitare, icara aho ngaho, ntabwo wicara ku ntebe. Fata pa, asibye birakugoye wowe. Umuntu unabona igitare bamushyizeho, iki rero ni gito. Ubu turiho ibintu by'ibitare, amagambo, inzara, amadeni, igisuzuguriro, abana batunaniye, umugabo kudiha, nyirinzu uvuga nabi, ibitare biraho, urirwa uzerera, nuko kubona inyuma, wakubona witeye makeup, washyize utuntu hano ku munwa tudafatika, naho n'igikoto sinanuza, uraho gusa uriho ibintu by'ibitare. Satani yirirwa gukoba, wese Imana yawe iri hege, wasengeye ubuhanuzi bwawe. No, ikintu Yesu akora rero, hari ibintu barakora mujya muvuga nge ntemera, ntabwo nkeneye ko Imana imisha. Oya, akira mishira iki yangiriye neza, irinde impisha yabuze ikikora ngo misha Mana, ngo nkishe Mana, irampishira iki? Nzihisha abantu twiganye, nzihishe abo twakoranye nkahomba, nzahora nihisha abantu nayo impishe? Oya, muri iri teraniro ndabyanze ntibahishe. Oya, nimba waruhishe nkuvanyeyo, ikugirira neza. Hari abantu bumva yabagirira neza, njyana bavuga ngo imishe muri uyu mubyibuho, umubyibuho ku buryo umuntu akwitiranya akakugira amarere nta n'igiceri. Nabonye hari n'abantu ngo yahishe basigarana ko nta kimodoka barasiriye. Aho hantu guhisha urumva ariho koko? Aho hantu mwari muhishe rero Yesu abavaneye uyu mugoroba. Umva ikintu kiri bukorwa rero, ngo marayika yaraje, ubwo ibyo abarinzi mu bireka iby'abasirikare mu byihorere, ngo afata cya gitare. Ariko mwaritse tugakora umwitozo, sa nkumbwira gutya, wowe ni wowe uzi igitare kikuriho, kutakivuga vuga igitare cyawe ntukivuge, guti wagitarewe. Eriko turi mu masengesho ndanashoje, wagitarewe. Nimba ari icy'indwara, nimba ari icy'amagambo, nimba ari icy'inzara, nimba ari icy'amadeni, nimba ari icy'uruzingo, nimba ari icy'ubukode, vuga ngo wagitarewe. Ariko turakibirindura twicaye cyangwa turaduhagaze, vuga ngo wagitarewe. Uri tayare? Banzu ube tayare, tugiye gukora ibintu biremereye muri uyu mugoroba. Igitare cy'amagambo, igitare cy'ubushomeri, igitare cy'ubusambanyi, ibitare byagiye biza bikatujyaho, barahomye, bararaguje, baraterekereye, bakoze ibintu bibi kuri twebwe. Wagitarewe, ndashaka ko tuvugira rimwe ngo turakubirinduye. Vuga ngo urabirindutse mu izina. Zamura, haleluya. Ndetse kugenda ndashaka ngenda rangije. Tera intambwe uvuga ngo cyamvuyeho abantu bagiye kubona Yesu n'intsinzi yanjye. Tera intambwe uvuga ngo intsinzi yanjye igiye kugaragarira amaso y'abantu. Intsinzi yawe igiye kugaragara, ugiye gutembera abantu babona intsinzi, ugiye kugendana n'abana abantu babona intsinzi. Tera intambwe uvuga ngo intsinzi irabonetse. Tera intambwe uvuga ngo intsinzi irabonetse. Zamura, haleluya. Gira gutya ibiganza, kansabe pasiteri igire hino na pasiteri wundi naza. Pela wini zalango bihoni elas shikita enos melasi elos alango mentako sa elai. Hari abantu bari muri iri teraniro bumva biteguye kubona intsinzi ya Yesu. Hari abantu bari muri uyu mugoroba bumva Yesu agiye kugaragaza intsinzi ku buzima bwabo. Zamura, haleluya. Sawa, muhagarare mbabwire. Hagarara neza, hagarara wemye nkubwire. Umuntu ushobora kutabona intsinzi n'umwe, n'umuntu waguye n'umuntu utarakizwa.
nawe uyu mugore barashaka kuguha intsinzi. Nimba utarakizwa kandi ukaba waraguye, gira gutya ikiganza, zamura ikiganza. Umuntu waguye n'utarakizwa, muzamura ikiganza, zamura wigira isoni. Nugira isoni birakureba. Urahari, zamura cyane wigira umuntu urebaho. Yesu aguha umugisha. Zamura nawe cyane, muzamure cyane. Kugira isoni ni ukwikoza ubusa. Tera intambwe hano tugusengere. N'undi wazamuye ikiganza naze hano tumusengere Imana. Mutebuke cyane. Hari igitare kikuriho, ariko muri iri joro ryo gutabaza intsinzi ya Yesu irabonetse. Ibyari bikumezeho nk'igitare